wisetsa urica ugiye muri kampani barakwirukanye imodoka baguhaye barayikwatse kubera amatiku uraje urabwerabwere muri iyi mihanda turabivuze bibaye ibibazo alors murusharibu sheri Kigali raka mujye mureka no kurusharibu rimwe na rimwe amatiku tuvuga nimwe muba mwayatuzaniye alors cyangwa mwana yamanitse nka hariya jewe subutu zabavuga mwana nyomwe keretse utazashyira ibintu bye hanze urumva umukino ukumva ngo misi ngo runaka for real alors Sharon mwiza wanje ndagukunda darling ubundi mujye mumbaza uyu Sharon ni umwana mwiza mujye munambaza abantu twagiye duhura bari ripupe ba Geneti ba Fabiola naho mwebwe muraho mwirirwa mwihisha makasike ngo Djihad jewe ndatambuka umuntu akambwira umushufo nyonyo nta muntu urambwira ngo wavuze runaka numuvuga kubera ko yishyize hanze kandi akenshi mukanaza mukanambwira ngo sibi wabibonye nka kwa kuntu umuririmbyi yigeze kuririmba ngo akawakabonye man jewe musisubuta Djihad ngo ni umunyamagambo yindi umunyamagambo wese urasenga ntago namwoshya sheri wanje Fatakumavuta n'umuntu mukuru kandi nimwicara mugasesengura kiriya kiganiro nta nubwo ari cyari kuregwa muri RIB cyane no muri leta ya ntagari cyo frame ntagari cyo kiriya kiganiro kikoze neza kikoranye ubuhanga nje ntago ndi umuntu ushobora kwicara mu gitondo ngo mbyuke njya gukora ibya ahano umuhanzi umumanage yaricaye arya abahanzi arabaheregeta na kenkayura arayimara nje kubivuga bibi bibazo ngo Djihad ngo yamvuze ko manyoko ndabiyamye shamwe abarezi mujye mureka tuvuge you guys umuntu yaricaye hano arantuka umuntu mureke babwire ivangura mu nkorera murarize ngo wamutingagiwe ngo wamupfede nkibaza nkavuga mana yanjye uyu muntu uri kuvuga gutya naryamanye na papa we kandi ushobora kumbwira gutyo ufite musaza wawe sheri hano kumuteremuko bamuhenesheje cyangwa papa wawe abyutse muri mukubite alors bayamanitse ari hejuru kuri parafo Djihad ndi gusakuza hano ubu nkiyo ndi kuvuga hano mba ndi gutingana mujye mumbwiza ukuri nimuhora mu bintu kase live na online hari urwego rwari rwabahamagare se ntago ari ivangura nakwizanire soyizo mu biryogo ngo umugore yatwaye undi umugabo ngo winje mu buzima bw'abandi gute umva nzajya mbahereza show umukindo ni cya giti kiri mu muhanda muheto yagonze ku muteremuko arejye nibere hano kuri live wenda musaza wawe baramucuritse ku muteremuko hejuru barayinyereje gasambane na nyirahuku ngo Djihad urasambana yeze oya ntabwo namwoheje sheri wanje umuvugizi yarambeshye hariya nimba rukuvuza sibyo ntabwo muzi guforomera inkuru muri iyi mihanda abantu bakora inkuru hano muri iyi mihanda baraza bakayishyira mu urwango abandi bakayikora nk'abigura nk'abihohora nge nta kintu mbaguraho mwangegeramwe nzabavuga ibyanyu muzamwashyize hanze nikomereze mpfa kuba mfuze ibitagize icyaha kandi umunyarwanda ari buze kwibaza ibintu na bimwe arakura hirya rukundo sheri wanjye bite muricara aho wavuze Djihad ukajya gushaka n'uwo baryamana n'ishuti ye na mama we na papa we na murumuna we rimwe na rimwe ntabo alors ariko mbabaza ubundi mbabaza mufite ikihe kibazo Djihad wowe ugira amagambo ndayagira mvuga ariko ibyavuze cyankaza nkaba runaka yashwanye n'umugore fine byanditswe muri mu nkiko muri kuburana ndwicayemo none se ndaza kuvuga iki ndavuga yuko wari uri mu Karistia se zavuga ko wari uri mu rukiko ikibazo hano ntabwo mwemera yuko tubakritika mwemere ko tubakritika tubavuga uko tubabona nuko tubumva twikomereza umunyarwanda none hari umuntu nebwabwira hano ngo yanga umuntu azambwira hano ntabwo mwemera ko tubakritika why jewe na gitifu iyo bamumanitse ndamuvuga mwanya we wangegera we wicaye nguri muri studio ukirirwa uswerana aho ngaho muri studio nta n'agakingirizo bakoresheje who are you na ministry yo bamumanuye itangazo bakavuga bati ari kugenzwaho ibi byaha ndicara nkavuga ibyo bamugenzaho nkabivuga ibyo ari byo nkavuga ntitwagiye
ariko wenda avuga ngo waseseye muri ghetto uri kumwe bikabibazo ngo Djihad yinjiye mu buzima bwanjye nabwinjiyemo ne ko ari wabunyeretse je nimutanyereka sinzababona nunyereka iyo nzakuvuga hari umugore birukanye aji Musanze arazaho kugira ngo yahukanire kwa iwabo aragenda ajya ku DJ akajya yirirwa murongora ubu se giye sifite abagore bajya bahukanira hano iwanjye barahukana kandi bagataha mujya mwumva se mbavuga amazina awapi nge hano iwanjye hameze nko muri creche umugore umugabo aramudiha ati Djihad harahiye ncumbikira ngwino sheri ngwino bagutekera ibishyimbo n'umuceri umugabo wawe nashira umujinya cyangwa akatija afite araguhamagara mwongere muhuze nibyanga wicira ishene ugende Kerero bamuraho nababwira ibintu byanyu muraza mukazana ibyo matiku cyo kora mureke mbabwire showbiz iyo mu Rwanda muri kwinaniza umuntu arakuvuga ugahita wiruka ngo Djihad yamvuze ukagendurira none akanakubaza ngo none se ngo byagenze gute cyo kora mureke mbabwire dufite abagenza cyaha hano badana arakubaza byatangiye gute none se byagenze gute sheri cyangwa inzoga darling ntabwo njya inzoga pe ubyumva niyo wazipima niho wazinsanga ngo Djihad ngo yavuze ngo naratukanye none se koko waratukanye naratukanye kandi video ukagenda uzisanga hariya ngo Djihad avuga ibishegu ndamaze none se kuvuga ibishegu byaracitse nta muntu nkurikira uri munsi y'imyaka 18 ngewe ntago mpereza ibiganiro abana bo muri materineri mpereza ibiganiro abantu bakuze bazi ikintu kitwa kurongorana icyo ari cyo nimvuga kwinyesebura bakumva ibyo ari byo nimvuga ko umuntu yari akantu umuntu ufite imyaka 17 ambwire nimba ari hano ndamuboroka nge sinkurikirwa n'abantu bakuru naza nkivugira inkuru ahubwo gatangira ukamenya ngo ariko ubundi Djihad buriya aryamana nande nta n'umunsi n'umwe utegerezwa kuzabona umuntu turyamana jamais ntabwo akureba ntabwo bikureba urumva ariko hari igihe nzabatamo tu nkamubereka sheri wanjye naba ari proud twagiye sheri bicu twagiye mwamugira gute se uretse kuvuga mwarangiza mukagenda mukaryama mu nzu zanyu ntabakodeshereje sheri wanjye Vanessa darling 10 ningahe ye mwese muri abakecuru ndebera yo Vanessa sheri wanjye weho ndabyemera ye dore fifi uri umukecuru wowe ahangaha abantu baravuga mugakora ubukwe n'aba diaspora twavuga ngo runaka yarongowe bikaba ibibazo none se niwo bumukoye abana baba bari kwa nyina umudiaspora yakwishakira umuntu ukajya kumuteranya umudiaspora yahuza n'umuntu ugatangira ngo none se ngo uyu muntu uzamushobora gashoborwa na nyamusi wangegerawe atamushobora se waba waramumuhigiye nimba uzi ko ufite imyaka 15 uva hano sharihirwa shawuri mukuru sheri wanjye uri mukuru shu I love you too sibyo sheri mukwiriye gukundana icyambere aba bahanzi nibibateranya umuhanzi aricara akagukubita amafaranga ngo genda umvuga arakuvuga iki genda uvuga ibyiza nzakuvuga ikibazo cyanjye muzanabaze n'aba manager nta muntu ujye unyishyura kuko jewe ntabwo wabona amafaranga ugura amarangamutima yawe. It's so hard to find a reliable supplier. Go to Alibaba.com. There is a global network of more than 200,000 suppliers, factory direct sourcing, and fast delivery. Nuba amafaranga uza amafaranga atarakuvuga ngo urabona ngo aramvuze ngo reka nawe ufite umunwa nukora ibidega nzagupasura ko manyako nese bizabindeba. Kandi namwe mwabahanzi mumwica abantu mwaricaye mu minsi za mukaza ngo dore ngo bunguye hano mu Rwanda murashaka kumbwira ko hano mu Rwanda nta busumbane buhari murebe n'imitegure y'ibitaramo hano mu Rwanda muraza gusanga buhari keretse nimba babitegura bitagize ubusumbane bwo burahari ariko nanone biterwa n'amikoro ufite n'ishuti ufite ngo Djihad wowe ngo amutinganye nkari se uyu muntu nta musaza we yampaye nta papa we yampaye nta mugabo we yampaye turapfa iki wandetse nkikomereza ubuzima bwanjye rero muri iyi mihanda umuntu yabavugaho ngo yabavuze ngo Djihad rero ngo we ngo ni n'umusazi ntari oya ntayo narya sheri unayampaye nayarya ejo mu gitondo wakora ikidega nkakumanika nkaguha amabere ya nyoko nje narababwiye nta muntu ushobora kumpa amaranga nta muntu ushobora kugura amaranga mutima yanjye abahanzi nibakora aba manager dusigaranye hano mu Rwanda bo ni bangaye
Coach Gael nakora ikintu kizanzaza nkivuga nakora ikibi nze nkivuga mfa kutinjira muri famille ye ariko yaje nka Coach Gael nzamuvuga undi mu manager ninde giti nawe asigagira amatiku dukomeze undi nawe nagira nzamuvuga n'umuhanzi we nakora ibidega nzamuvuga undi mu manager ninde dufite hano mukomeze mumbwire jewe nje babwiza ukuri Jori mureke mbabwire muyoboke se na manager wandi ntabwo muyoboka ari manager nta muhanzi afite twagiye Jori mureke babwire Jean Paul ntiyafunze kubera ko yavuze Jori njewe hari umunsi numwe ntajya mvuga Jori ndamuvuga none se arugwe nyamvuga ibigize icyaha oya Kerema muri Kina Music nakora ibyiza nzabivuga natabikora nakora ibi nzabivuga muyoboke ntago ari manager muyoboke nta muhanzi afite ahubwo yari manager ubu nta muhanzi afite sorry tubyumvikaneho neza nta muhanzi ari ku managing kuko nawe dufite munzanira umuhanzi afite ari ku managing muyoboke nta muhanzi afite ari ku managing je mwitonda undi mu manager ninde mukomeze mubambwire mwe mamubaza pardon kinzabavuga nimbona Jori yambaye ikanzu nziza nzazanye ivuge nimbona yambaye ikanzu nzazanye ivuge sibyo hari ribise naho mwamufite naho kwinjira mureke mbabaze muzamubaze nawe icyakora muzaze mumbwire mureke mbabaze sibyo ministri runaka niba sohora itangazo ko yagiye mu kazi nzaza avuge nti abashufi muhereze uyu muntu felicitation yagiye kuri uyu mwanya mbere yarari kuri uyu bimeze gutya mwiteze izihe mpinduka twagiye ejo muri se nitwaje tukavuga bampora iki nitwamuvuze se none se we muhanzi shaho ukoze indirimbo imwe utangiye kuza kwizamura who are you turakuvuga sheri mumbariza ahantu bashyize umuntu witwa wa muhanzi ninde ari kuncika umwari navuye iwacu heza ngana Kigali mu myandikire hano David nakora indirimbo nziza nzamuvuga niba mushyira ku karonda bakavuga ngo biravuga yuko yarari kumwe n'umukobwa nzaza mbivuge niba vuga ko yarari kwiyogosheshereza mu muhanda nzaza mbivuge so what muzana mushyigikira afite igitaramejo bundi David manager wa David suramuzi shu ntaribi uwo nawe nakora yes umuhanzi naririmba neza muzanacunga ibiganiro byanjye jewe nakunze indirimbo ndaza nkayibabwira Amaroni ni yari umuhanzi mwiza ari heheze mbazanira operation yiwe mwagira gahinda umva se sheri hano hari abahanzi hari abantu bari muri iyi mihanda bari kuzimya abantu uzi ikintu cyabananiye kuzimya abakinnyi b'umupira ariko abahanzi bo bazabamena paka Amaroni ari he mbazanira operation yose mumbarize payasa Amaroni manager wabwize Bwiza ntabwo tujya tumuvuga mureke mbabwire Mutesi Jori hari umunsi numwe ntajya amuvuga none se ntabwo Jean Paul yamuvuze agafungwa nuko yamututse yewe mukore showbiz sheri mureke kwinjira mu buzima bw'abantu barananiwe ubuzima bw'umuntu bwamunaniye kubutwara nawe ubwinjiye murapfuye Afrique sari yasohoye indirimbo jewe rero nimureke mbabwire mujya mwumva nkunda no kuvuga ku bahanzi nta mwanya mafite nivugira ku ndaya ku bidega byabereye mu makarabu aba bahanzi muri iyi mihanda sheri iyo bavuze bararira mureke mbabwize ukuri njewe none se mujya mwumva ntavuga The Ben njewe The Ben ndamuvuga nanuze sije wabazaniye inkuru yuko bivugwa yuko ntuze yagiye kwibagisha hari ahantu mwa mubizi se byaheze mu bigori sheri Marina sinababwiye akavuga ngo arwaye malaria yari yagiye kwibagisha kandi ni uburenganzira bwe ni nabyiza tugomba kugira abakobwa bateye neza simwaje mukanyiha sinigeze kubabwira iby'umuntu mukaza ngo Djihad sinjye wigeze kubazanira inkuru za muheto ko yagonze bwa mbere muranuka kandi sheri yagonze bitamage ariko Imana ntitinda umukindo are hasi nipfo Patri niko seja mureke mbabwire niba mushaka kureba abantu bangana rero muzaze muri iyi mihanda noneho mujye ahantu bajya noneho hari ukuntu bahurira kudusiniye sheri je n'ahantu njya
aba bantu bo muri showbiz ntabwo bahinjira bamwe na bamwe wapi bamwe bararushye sheri jewe ndagenda nka parika Marriott nkinjira nkifatira ko nshaka undi nawe aracyabwerabwera mu biryogo tari nyota yimajije amaguru ari kunywa nguvu twahura nguguze ngwi sheri naguze imodoka nibwo